Ariko se mureke kunshuka, man. Njye nubwo yankatiye nkaba nkimukunda, niyo nica hano nkabona aciyeho, nkamureba ukuntu ari kugenda ameze, ewa mana we, mpita manuka y'ibiro byo ibicaye n'ibitanu. Ubwo umaze ukwezi ugarutera dore. Ese Dore nturebe ko nturebe ukuntu nsigaye ngana se sha? Shira ndeba mwana, narashize. Ese ko tugiye kuba ingaruzwa jipo mwana, byakomeye. Ewe, mwiturize kabisa, yewe reka. Hari amakuru mwebwe mufite. Cyakoze mbabwije ukuri, uriya mukobwa ari mwiza, ateye neza kuva hasi kugera hejuru. Noneho urebye hasi ni fotokopi neza, ni Rihanna, ni Rihanna. Kuva ndababwiza ukuri, ni Rihanna fotokopi. Icyababwira noneho ibimbaho njyewe. Kagere inkuru. Musura gatatu, inshuro eshatu zose, ariko Muri Amerika, muri Amerika. Urumva ibintu biyambaho inshuro eshatu. Duteranye inkunga tuvuze. Wararenganye. Twiriraga rwose. Mbabwira basa. Ntawamenya. Twese twatewe idobo pe. Ntawe se. Ariko uriya mukobwa ni mwiza, ndabaragiye gusa hasigaye umuntu yo. Wowe se kandi? Uri wenyine. Abubu. Nawe ntagera hano. Noneho hari igihe aba yicariye hariya akanuye nk'ihene y'indagizanyo. Atazikunda Igize kuvamo. nk'umuntu ntaha nabi, wowe nta nubwo uzaterwa indobo, wowe ni ikamyo. Ni. Wowe ni ikamyo. Azamudubikamo. Uriya mudada. Udafite jewe, ewa imitungo. Waramaze, warajugunye, wagize. Amakonti naradashye sha. Kubera iki? Ya jipo. Tubaye ingaruzwa jipo neza neza twese. Nyumvira umujama yirarirana na bari hano, ariko noneho Mwebwe nta Ararenganye. Akanakunda. Ararenganye. Ariko gusa hano hari umusore, iyo yicaye hari ukuntu aba yimereye. Gusa cyakora uriya mukobwa, mbabwiza ukuri, mva nkubwire, byanteye indobo, mpita numva noneho isi ndangiriyeho. Umva, Nawe. Numvaga ibyanjye nabimuha. Ubundi buriya Ariko gusa simbabeshya. buraguteye gusa. Nasigaye nkanuye nk'ihene y'indagizanyo. Amaso yenda kukuvamo. Hano uko turi batandatu twese ntibaduteye indobo. Uyu mutipe ni mumureba witwa Buba, uyu munsi yariye indobo, ni kontineri, niba ari iya beto, Dusanga niba ari turi iya ikipe ya Oya, basketball. oya, nawe ntagira mu bandi. Wowe uzabira n'ibyuya ahubwo. Nshobora kurya indobo. Bazagukubita indobo imwe ikangutse. Umukobwa wamuteye. Aha. Wowe nta nubwo uzaterwa indobo. Wabyihoreye. Wowe uzaterwa ikamyo. Ibyo twaboneye kuri uriya mukobwa byo rwose ni agahomamunwa. Byihorere, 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 amasambu, Nawe se? imitungo, amakonti. Mbese washoye imari? Adashye uriya mukobwa ndabahari. Ndabahari. Hari ikintu kigiye kintangaza, sibyo? Umukobwa udafite amabere byibuze arenze abiri, gutya hagati y'abantu b'abakire batandatu. Byihoreye muri isi. Ariko bro, ikibazo cyo nababwira cyo cyangwa ni byiza. Nawe nta makuru ufite. Nyakayirya ni na mwiza. Ariko shana icyuki bagenzi. Wowe usigaye tegereza amahirwe, twarananiwe. Uretse wowe tegereza. Wenda we yakwemera ko ufite amatatouage. Aya matatu. Shawe, abupa rwose. Njye ibintu muri kumbwira ntabwo ndimo kubyumva. Ndashaka kureba umukobwa wabonaniye mungana gutya. Tegereza. None katubwizanye ukuri, tujya kwemera 40000, 30,000. Ayo. 30. Uriya mukobwa ni umwemeza divine, urayikegukana. Umva, Bakubwira ngo kubw'izo mpamvu nongeyeho igihumbi. Umva, ayo mafaranga n'ukuntu uzi uriya mukobwa. Ayo mafaranga yose muyashyireho. Kevin nawe nizeraga. Njye ndaje nyarya Njye amafaranga. nimbona wamwemeje. Si wowe batsinze. Nimbona wamwemeje, hari n'agatipe kawe ko kwa Sehesha ka kandi gafite amashene nk'ayo gutorotse igipangu. Reka yaraje. Sister, bite? Umeze neza? Nitwa Buba Makuru. Ngaho basi ntacyo. Twimukiye hano vuba, ariko bambwiye ko hari umukobwa mwiza uri muri iyi karitsiye. Abatipe bose bandahiye, bambwiye ko umeze neza cyane. Kandi nanjye kuko ndabibonye. Twe twavuye hanze, papa wanjye afite amafaranga menshi, nanjye mfite amafaranga. Niwemera turasangira kuri ayo mafaranga. Amakuru yawe, sister? Ariko nkawe ubu ngubu uri type yanjye. Banza undebe, banza undebe. Ariko nzazisubiza hejuru buye impamvu nazikuyeho. Amakuru ntabwo ushinzwe kuyamenya. Basi se wampaye akanimero kawe nkajya nkwivugishiriza nimugoroba, nkakuvugisha tukaganira, nanjye nkishimye? Ariko wambonye? Dufite amafaranga. Banza undebe. Nawe nakubonye, umeze yewe we, umeze neza. Ariko nanjye ubu nemeye ko ngomba gukora buri kimwe cyose kubera uri mwiza, nkajya nguterura, nkugira utuntu twose umeze. Ntabwo Kandi nanjye ndi urumva type yawe. uteruwe n'ibogare nkanjye, nawe wakwishima, ntabwo Uhagarariye byakubaza. kuki? Njye ndakomeye, dufite amafaranga, nanjye mfite amafaranga, imifuka iruzuye, mfite amafaranga menshi, si byose? Aho Kandi ngaho rwose. ubyemeye yewe sister, ko uhagaze mu mazi, ko uhagaze mu mazi. Oh, sorry. Urankanze. Bashobora kuba bahamennye amazi agatemba akaba menshi, ntabwo kugiyeho ari igihangane. Sha, mwihangane kuba nakubwiye Nta nabi. kibazo, nta kibazo na kimwe, urabizi nta kibazo. None se bakwitande? Njye nitwa Buba, niyo mazina yanjye. Turi abakiri iwacu mu rugo baratuzi. Wampaye nimero yawe se? Oh, nimero yanjye, nimero yanjye yo ni iy'abakire, uze kuyitondera. Nimero y'abakire, bamagarwa n'abakire gusa. Uze kumvugisha tuvugane nimugoroba. Okay, sawa, urakoze. Urakoze cyane nawe. Mwabonye, Imana?